Burundi serumu barayifunze cyangwa bariho barayifunga, ariko biturutse kuki? Ku mateka yenda gusa na hano. Ubuyobozi bwaberaho kwirirwa gwica abantu mu gitondo bukageza ku mugoroba. Perezida akifungirana aho yifungiranye, nta uzahwaba, nta umuvugisha, ayobora ataba. Abantu bagapfa buri munsi bakirirwa bakurura imirambo ku street. Ibyo Afurika isanzwe ku serumu abantu bashobora no kumva ko nakoze ishyano kuvuga ngo navuze ikindi gihugu kiri aho ngaho. Iyo nayo ngo ni diplomasi cyangwa ni politiki, ntabwo niko bimeze. Ko bidufite niho n'ingaruka twebwe nk'abanyarwanda. Ubuyobozi bukirirwa bwica abantu, imirambi temba mu nzuzi, abantu bari ku mihanda, abana bato, abagore, barangiza ukajya kubihindura politiki nyabaki. Mbese bavuga ko uteye Uburundi ibibazo nk'ibyo yaturutse. Hari undi muntu ugiye kubatera ibyo bibazo? N'uwaba kwifuriza inabi ahera ku mafuti yawe. Niyo byaba ari ahandi bituruka biriya byo mu baturanyi hano i Burundi. N'uwavuga ngo ni u Rwanda rubitera. U Rwanda waje kubitera, umuntu w'umugome mu Rwanda wifurize n'aba Barundi agomba kuba yarahereye ku bubi bw'Abarundi. Yahereye ku bayobozi babi b'i Burundi bakorera nabi abantu babo, wenda nawe abijyamo. Ariko ikibazo ni icy'abantu bwabo. Bari bakwiye kuba barize isomo ku byabaye hano. Bamwe bagizemo n'uruhare mu batemye abantu, mu batsembye abantu, harimo abantu bavuye hakurya y'umupaka. Abanyafurika rero turwaye iki? Ariko nkuko nababwiye mbere yuko Rwanda ku interesi za Afurika cyangwa akarere, tubanze turwanye ku nyungu zacu. Abanyarwanda tubanze dukumire ikibi kitazadusubiramo. Twakoze ishyano bihagije, ntabwo twakwemera ko hagira ikigaruka. Ubu perezida mvuga, abayobozi b'i Burundi bose bihita ko bemera Imana, ari abantu b'Imana, ndetse bamwe ni abapasiteri. Imana bemera ni iyi. Ubwo baba bafite bakora ibyo biyita ko ari n'abantu bemera Imana, bafite za Bibiliya birirwa bagendana. Hari ahantu Bibiliya iyo ari yo yose ivuga, yabwira abayobozi kwica abantu babo, bibaho. Reka batware ku kindi kintu kimwe musanzwe mwumva, n'iki na ejo bundi nakivuzeho muri disikuru natanze kuri inauguration. Hanyuma nindangiza nsoze tube dutahanye ibyo ngibyo, ibindi bizaza hanyuma. Ku akarere turimo, izi ntambara ziri mu karere, mu Eastern Congo, ibindi biri aho bijya bigira bityo bisukuma, biri no mu ahandi dufitanye imbibi. Amateka yabyo ubundi murayazi, ariko iteka ahora avugwa ukundi, bihora biza bityo. Abantu bakaza bavuga ngo barashaka ibisubizo, barangiza bakaba nabo ahubwo bagatera ibindi bibazo, kubera ko barashaka no gukemura ikibazo uburyo babishaka bibabereye. Ntabwo bashaka gukemura ikibazo
ku buryo bakirandura mu mizi ngo bakemure bahe ubutabera abari muri icyo kibazo, cyangwa se babaze utera ibyo bibazo ngo abisubize. Icyo mvuga ni iki: imyaka ibaye ingahe hari izi nterahamwe FDLR, utazizi ninde hano, cyangwa uwo zitahekuye ninde hano? Ninde zitahekuye muri hano muri inteko cyangwa muri ko twicaye hano? Ariko icyo kibazo kimaze imyaka 30. Kuba kimaze imyaka 30 bivuze iki rero? Bivuze ko abantu batubeshya, baratubeshya ngo barashaka gukemura ikibazo, ariko inyuma yaho bashaka kugira ngo ahubwo gihore kiriho, kibafashe gukemura cyangwa se kugera ku zindi nyungu zabo bashyira imbere. Ariko twe uko tunababwira, uko tubabwira gushyira inyungu zawe imbere, twe ntabwo bitureba, nta nubwo twarwanya inyungu zawe, ntabwo turwanya inyungu zawe, ariko inyungu zawe ntizishobora kuboneka aho inyungu z'abandi cyangwa uburenganzira bw'abandi bitubahirizwa. Nta naho bigonganira, ntabwo bigongana kugira ngo ukore ikintu kizima kandi wubahirize ubone n'inyungu zawe washakaga. Bigonganira hehe? Icyo ni kimwe, icyo turakivuze, ikintu cy'interahamwe barangiza bagahimba interahamwe zari zaratashye, hanyuma u Rwanda ruzigarura muri Eastern Congo kugira ngo bakore exploitation, babone uko batwara ubukungu bwa Congo. Ariko ubukungu bwa Congo nge ntwara, wowe kuki utabukoresha we nyirabwo? Ko mbona abantu bawe bakennye nk'abangi hano cyangwa bari no hanyuma, kuki utabikora kwanza? Ariko cyo kubeshya ngo interahamwe zaratashye, kuko erega nyinshi zaratashye, kuko ziri na hano, bazaze ahubwo tuzibereke izatashye nyinshi imyaka miremire. Kandi na UN arabizi, bamwe nibo babacyuraga, baba bazana n'abahoze mu ngabo za kera zafashije abajenosideri bakamara abantu. Icyaka bagera bikanahimba ko ngo ariko urabizi mu Rwanda nta nubwo tuzi abapfuye n'abishe, ntabwo baza. Hari ahantu usanga imvugo ari ukuvuga ngo mwitonde ibintu bya genocide, ababikorewe hari n'abandi bapfuye. Rwose hari ubwo ariko iyo bikorwa n'abantu bafite imbaraga urabihorera ugakora ibyo ushoboye. Icyo ni ikindi. Ikindi kikaba ngo ni bakeya, abicanyi bake bababaye cyangwa bibavanaho icyaha gute? Abicanyi bake, ariko ababivuga ubwabo muzi ibintu by'iterabwoba, terrorists kujya guterera ahantu hejuru, se bagomba kuba bangahe? Isi irwana n'abantu 5 bageze batya
batanu bakoze igikorwa cy'iterabwoba. Ibyo kuri bo nibyo biremereye kurusha abantu bishe abantu miliyoni y'abantu hano bari aho bari hariya bafite intwaro bahabwa intwaro na training n'ibindi byose na leta ya Kongo. Kuri ibyo niyo dukwiriye kubigendamo buhoro tugaceceka. Hejuru y'ibyo dufite abantu bari persecuted bava muri Kongo, muri Eastern Congo, hano mu Rwanda 130,000 130,000. N'abandi barazaga buri cyumweru barambuka bakaza. Cyari kubanza kubaza ngo ariko aba bantu Kongo ikabarambirwa bakabirukana bakwiye bataha iwabo. Ni abanyekongo ariko badashakwa muri Kongo kubera politike mbi. Muri ibyo byose bigomba gukemuka ni iki? Ariko ikibazo cyakemutse nuko aba bantu ari abanyekongo. Ntawuza dushyiraho igitugu ngo tuvuge ngo Kongo ntibashaka kubera ko ufitanye amasano n'Abanyarwanda n'Abatutsi nibasange bene wabo hakurya mu Rwanda batuvira. Ufite uburenganzira bwo gukora ibingibi uwo ari we wese n'ibihugu bikomeye nabyo zibihagarariwe hano kubabaza bafite uburenganzira bwo gukora ibintu bimeze gutyo. Bafite uburenganzira bwo kuvuga ngo aba bantu nibagume hano. Ikindi kiriho rero ni iki? Bari hano 130,000 n'amahanga arazi ngo aba bantu ni abanyekongo. Icyo basigaye bakora urakizi, baraza bagatwara abantu 10 mu 130,000 bakabatwara iwabo kujya kubatuza. Ubwo ugiye kubara bizamara imyaka ingahe utwara 10 mu 130,000? 10 nako ni benshi, batwara 2 5 ejo 10 nibo benshi, ntabwo arabirenze 10. Ikibazo uracyemera, urakibona ko ari abantu bakwiriye kuba batuzwa, ubundi bakwiye gutuzwa iwabo, ntabwo ari ugutuzwa aha. Warangiza ugahindukira ikibazo ukakigira icy'u Rwanda, ukakigira icyanjye, ukakimbaza. Uyobora igihugu, abayobozi ba Kongo bakavuga ku mugaragaro ko ntibazigera na rimwe bavugana n'abo ngabo bafite icyo kibazo muri Kongo, bavanwamo, bicwa, bafungwa, bagira bate. Abayobozi b'igihugu akaba ariko bavuga kandi bakumva ko bafitiye uburenganzira, ndetse rimwe na rimwe abantu ukabona barasa nkaho babiteze amatwi. Ndetse haba hariho uburyo bwo kugira ngo bijyemo, bagatangira u Rwanda murebe neza, musigaye mwumvikana nabi. Kumvikana nabi? Wowe ufite ikibazo uranyumva nabi, yewe bintera ubwoba. Wapi kabisa. Hari nabo nibutsa, nibyo navugiraga hariya kuri stade. Ubwo bakambwira ngo vugana n'aba bantu
barwanira ukavuga ngo urebe ngo bashyire intwaro hasi ngo tubashyire ahantu hanyuma ibyo tuzakora tuzabitekereza ariko ibyo simbizi wenda bazabyemera ubundi uko mugenza abantu banyu nta nubwo mukwiriye kuba mubimbaza ariko iyo ufashe abantu nabi ukabambura uburenganzira bwabo bifite ingaruka ndetse nkabongereraho nariko jyewe mubwira muzi aho naturutse ndahangaha n'abandi twaharaniye uburenganzira bwacu n'igihugu cyacu nta muntu n'umwe ku isi wigeze abiduha nka gift nta muntu wigeze aduha iyo favor wenda abandi hari abadashoboye kurwanira ibyabo batinya no gupfa ariko twebwe tudatinya gupfa uzatwizanaho uzatugwaho rwose nta biriya mwabonaga buri munsi ko bazatera u Rwanda kuko u Rwanda ni ruto small country ntabwo ari ibyo birazwi ntawe twabijyaho impaka n'ibyo small country but our rights are as huge as of these big countries. It comes all right. So, I know what mbabaza ariko ibibazo aho bihereye tubiganira tubivuga murasaba iki u Rwanda rugire rute what do you want us to do to solve this problem what do you want as a contribution mubwire M23 igira itya why do you want me to get involved at all with M23 if you admit these are Congolese why doesn't Congo solve this problem of M23 if they have chosen to use military means against them to solve the problem, that is their problem. It's not my problem. But my problem is this one of FDLR that the government has armed, that the government uses in the fight against the so-called M23, but these are Congolese. And even these other friends they bring who support them in one way or another, the talk is about working with the Congolese army, the FDLR, and defeat M23 and take the war to Rwanda. Well, I can't stop them thinking the way they think, but my job is to make sure it doesn't materialize at all. But you know, ikindi muvane abasirikare banyu muri Kongo, muvane RDF muri Kongo. So the question is, RDF rega kwiri muri Kongo yajyanyeho n'iki? Kucyibwira ko yabiri muri Kongo yagiye kugira gute? Niba uzi icyayijyanye rero niba urishobora kwiriyo cyamura icyo kibazo hanyuma noneho
ubaza u Rwanda utari ko abasirikare b'u Rwanda mwohereza muri Kongo ninjoro ku manywa bakaba bavuyeyo cyangwa bagumayo kuki bagiye ko ikibazo twakirangije. Ikindi bakwiye guhagarika ni ugufata ikibazo cy'abanyekongo bakakigira icyacu, hanyuma warangiza ukavuga ngo wowe ugira icyo ukora hano, ibi bindi by'abanyekongo ni ibyacu biratureba. Okay, that's good. If you admit that these are Congolese, then don't use their existence in Eastern Congo against me by saying I'm supporting them. Then I will take you to even the origin of the conflict. How did this conflict start? It was not started by Rwanda at all. You are accused of having to get involved on the other side of the people you don't want in Congo, or you are accused of whatever. Yes, let's go back to the beginning. How did this conflict start? Who started it? And how does the Rwanda come in? So I'm just telling you, deputies and others who are listening, to understand that, yes, there is that problem. It weighs heavily on us because for us it is a serious matter, security, long-term issue we have to address. We want good neighborliness, but what the problem is, how do we achieve this good neighborliness? It doesn't come at my expense and not the other person's expense as well. It is a give and take issue. We work together, we address your problem, but also address my problem. The rest is just going to be going back and forth and maybe. But I have tried to cut a long story short because so many things have been discussed, agreed, documents signed, but the next day, the one who signed what they even proposed comes and says, no, I have changed my mind, I want the other thing. And then there are people who listen to all that and they think, yeah, but I assure you, muzareke gusa gutuma abantu bamwe banyura muri ka kajagari nahereyeho, hari ubwo bananirwa kugeza aho bagushakaga mu buryo bundi nk'ubwo navugaga bugaragara, bakanyura mu bindi bijijisha bigenda bikabajya mu mitwe bikabagira kakurangaza. Ubu hari abazashinga amakanisa bigisha abantu ko buriya dufite intambara ya Kongo inadutera ibibazo kubera ko tutemera Imana, hanyuma usangirega abantu babigiyemo kugira ngo kabisa, ariko bene ibi biba muri Afurika gusa, byaba no mu Rwanda, ahandi ntabwo byahaba.